ati ya minsi umugabo atabaga haje naramuhamagaraga koko tukavugana nawe akampamagara ati ijoro ryose twara tuvugana atangira kujya nyita sheri mama agatangira kujya mwita mabukwe ati nagiye gusura umuhungu ahantu yabaga kure turongera turabonana turaryamana kandi ubwo nari umugore ushatse nawe Hello family and friends, umeze mute? Reka twizere ko umeze neza. Tubahaye ikaze kuri Muhoza Real Talk. Muri Sanga, niba usanzwe udukurikirana kandi niba usanzwe utadukurikirana nawe, ngo haye ikaze cyane hano kuri Muhoza Real Talk. Ahangaha ino channel yacu uzasangaho inkuru zitandukanye zo mu buzima butandukanye. Hanyuma izo nkuru zose tuzihabwa n'abashuti bacu badukurikira, barangiza kuziduha nanjye nkazivuga, narangiza kuzivuga namwe mukaza gutanga comment uko mubyumva, mvuga side y'uwampaye inkuru. Undi yakumva iba atariyo ya nawe yampereza side nkevuga more than welcome gutanga indi side of view, ariko inkuru nahawe niyo ntangaza kandi ntabwo nayihawe gusa icyo ntajya kiramo sinkiramo izina ry'uwampaye inkuru, sinkiramo n'ikintu gishobora gutuma nyiri inkuru aba exposed. Reka rero twikomereza n'inkuru y'uno munsi. Utsere inkuru y'uno munsi byagenze bite? Watuzaniye inkuru noneho Muhoza ko nawe utuzaniye inkuru zitandukanye. Niba uri kwibaza gutyo rero fata egera hafi cyane uzamure volume wumve inkuru ngiye kuvuga kuko biteka ryose mbazaniye nshyashya zitandukanye nahawe namwe, nahawe n'inshuti zanyu, nahawe n'abavandimwe, nahawe n'abanyamuryango. Iyo uno munsi rero nayo iri unique. Reka tugende tujye ku nkuru y'uno munsi tuyitangaze nk'uko twayihawe. Uti byagenze bite? Uti njye nakundanye n'umuhungu, nkundana n'umuhungu dukora umwuga akazi kamwe, turi muri kariyeri imwe y'akazi nkuru. Ubwo ako kazi singatangaje ubwo mwase mubyumva ko nahise ntangira kuzimiza. Hanyuma turangije turakundana cyane, bigera aho ngaho kwa kundi umukobwa n'umuhungu bamukunda. Ndavuga ati reka njye kumusura muri ghetto. Njya muri ghetto. Abantu muri kunkurikira mwebwe mwese ntabwo mwigeze mujya mu ghetto. Sibyo? Mwebwe ntase ngo nawe mwajya mu ghetto. Reka tuvuge kuri ngo yagiye muri ghetto. Naho mwe nta mwajya mu ghetto. Okay? Uyu rero yagiye muri ghetto. Yagiye muri ghetto agezeyo asanga ibimenyetso ko havuyemo undi muntu. Irondo ryivanze n'ibisambo. Mwabyumvishe? Yagiye muri ghetto agiye kura boyfriend, agezeyo asanga ibimenyetso bigaragaza ko havuyemo undi muntu. Atugwa ndamubaza se ko ndi kubona ino nzu isa nkaho ivuyemo undi mukobwa bimeze biti? Hari undi muntu wari muri ino nzu? Atarabanza aranga ati reka ariko undi kuki abantu nta muntu ujya bemera icyaha ako kanya cy'ikibo. Wese umva iyo ni kamera ya muntu. Abenshi aranza akavuga ati reka mu kanya akabyemera. Byagenze bityo rero abanje aranga ati reka nta muntu uvuyemo. Ndensistinga ndamwe hano havuyemo umuntu, ikimenyetso kimwe 2 3. Hano harimo umuntu. Ati yes yarahari. Ati nahambabaye. Ndababara tafwe kumbe imyaka yose tumaze yose dukundana tiparankina afite undi ati numva birambabaje. Muri uko gutambabaye ngeze ku kazi asanga undi mutipe nawe dukorana, donc rero ugiye kubyumva neza. Uwanshatse ari wambereye umugabo, ari wundi nasanze muri ghetto bwa mbere, ari kumwe nsanga harimo undi muntu uvuyemo. Wundi yaje kumbera umugabo kugira nze kubabwira inkuru muyisobanukirwe. Hanyuma ngiye ku kazi nasanze undi musore. Ari kugura byumva ko kameme twari tutarabana n'umwambereye umugabo. Ngize masanze umusore ndambwira nti se turaganirira, ati umuhungu aganiriza neza, akunda seka, akunda avuga. Hari abantu rero bifitiyemo ukuntu bavuga neza rwose ukumva uramukunze gusa just by ukuntu avuga, ukuntu yimereye. Ati yaranganije nafite agahinda numva ukuntu avuze, numva ukuntu anganirije, ati numva ndamukunze. Just like that. Ati numva ndamukunze mwiyumvamo. Ati ariko numva narimbabaye. Ati turakomeza turavugana bigeze aho ngaho ansaba ko namubera sheri. Bya bindi by'abakobwa. Ati ndetendeka ndamwemerera. Ubwo mfite umwe nasanze muri ghetto n'uhungu ku kazi. Abantu babiri. Ati ngumana nabo bose tukavugana. Ati noneho ati nagiye gusura umutipe ngezeyo, wa undi umushyashya wanyemereye, ndi mu rukundo umushyashya nawe ngezeyo ati nshiduka twaguye mu cyaha. Ati tuguye muri icyo cyaha iteka ryose uko nabonaga n'umuhungu twagwaga mu cyaha. Ati sinzi ukuntu byari byaragenze gusa uko twabonanaga buri gihe twakoraga ikintu cyitwa kubonana. Ati ubwo ndangije ati numva ibyo bintu birangoye. Ati ngize ngo ntangira kumwumvamo cyane kurusha umugabo wanjye. Ati noneho biza kuba umunsi umwe ansaba ko tuza guhurira ahantu. Ati hari ahantu kure, ambwira ahantu we ari uhazi njye ntahazi. Ati aho hantu nari butware nari bugende mbega amasaha 3 kugira ngo ngereyo. Ati ubwo nagenze amasaha 3
mpageze ndamubwira nti ndaha naha ndangira uri hehe ndakubona nte ati wa mutipe atangira kunzuyaza yanga kuza kumfata akomeza ambwira ibintu ati numva adashaka kunza pe ati ndangije numva ndarakaye ibi ni ibiki umuntu ari kunkora anzanye ahantu wazi ndamusaba kuza kumfata aho ndi ntabishaka ati ngira umujinya nongera nisubirirayo ahandi nsubiraho mvuye ati ariko narakaye numva merewe nabi already nuko ndangije ndagenda ntangira kujyana umubano mubi nawe ati ikindi gihe duhurira ahantu duhurira nambwe ati ntabwo njye nawe duhuzwa no kuryamana ati tuganire bisanzwe ariko ntabwo turi buryamane ati ntangira kubona ko things change ko ari ukuntu umuntu afite sense ikomeye kiremwa muntu ku buryo ubwawe usensinga ko ibintu bitameze neza ati numva ko ibintu bitameze neza ndavuga nta mpamvu ati impamvu ihagaritse umubano wanjye nawe nyamukuru ni ukubera ko namugeneraga umwanya wo kuvugana nawe kuko wa wundi wa mbere twarabanaga mu gipangu secondly twakoranaga hamwe icya gatatu yari umuntu ukontorora cyane ati rero uyu musore wundi namugenera umwanya wo kumuvugisha ati ntabikunde akanga atari kubundi kuki ngenerwa umwanya wo kuvugana nawe kuki njye ntashobora kukubona igihe ngushatse ngo nguhamagare nkubone why ngomba kugenerwa umwanya ati rero ibyo nibyo twapfuye njye nawe umubano tuwuhagarika mu mahoro uretse agumana nimero undi agumana nimero y'undi ubwo naje gukora ubukwe amusore arabimenya arambwira ati congratulations ati uzabyareho ngo nakobwa uzagira umugisha nyine anyifuriza nyine urugo ruhire nyine nuko ngumana n'umugabo wanjye tuza kubyarana n'abana Imana iduha umugisha iduha urubyaro turabyarana hanyuma ati umugabo wanjye atangira kumfata nabi umugabo wanjye akambwira ngo guhaha mu nzu amafaranga yawe neza ajya haha ayanjye azajya mu mishinga ibyo ni ibintu twari twarumvikanye atariko kubyo amafaranga yo gukoresha mu rugo yashiraga umugabo yayama akambwira ngo n'impembwa nzahita nyamwishyura agasa nk'ungujije ati byo ndavuga ati ni ibiki ati umugabo yaprofitaga gusa tugiye mu cyumba donc tugiye kubonana njye nawe umugore n'umugabo ati naho ubundi nta rukundo yanyerekaga yakundaga gusa icyo gihe cyonyine nyuma yaho ngaho byakaga bishize ati nta rukundo yanyerekaga ntiyanyitagaho ntiyamvugi donc yarambwiraga ngo nta kintu maze kandi akansuzugura umushahara tuwunganye aturetse ko wenda we yabaga yakora uturaka ku ruhande atari kundi umushahara twarawunganyaga atariko akansuzugura akambwira ko nta kintu ndimo ati ntacyo nzageraho ati umugabo n'umugabo kanshi nige ku rwego rukomeye mbana n'ibyo bikomeye nkumva birambabaje ati ibyo bintu umuntu wenyine rukumbi nabibwiye n'umubyeyi wanyibarutse ariwe mama wambyaye akabura ntikaboneke niwe nabwiye mubwira ikibazo mfite namubwira uyu mugabo nuko ntreatinga nukwirirwa mbwira amagambo mabi nta jambo ryiza nzi rya mariage uyu mugabo tubanye nabi atariko nyine marambwa ati hangane sabye subiza ukuntu bavuga bizarangira mwana wa nuko zubakwa tuza buriya nuko ababyeyi bavuga kandi ababyeyi Imana ijye bamugisha hose baba bari nubwo abona bikomeye aragukomeza kuba azi ko ucyo bwitwa ejo ushobora guhinduka ubuzima bugakomeza ntibugere mu bibazo ukabaho neza bikongera bigakunda uko niko ababyeyi Imana baremye abantu b'ingirakamaro cyane mu buzima bwacu hanyuma ati ndangije kumeza kubana n'ibyo bintu ati ariko noneho rimwe njya ahantu murana wa mutipe aho twakundanaga mu ex ndamwirengagiza nsa nk'utamunye ndahita ati none the other day duhuye araza aranyegera aramvugisha tuvugana nk'ikintu cy'iminota 15 anganiriza ambaza amakuru bize bite turavugana namwe atariko wagiye umvugisha ukanyitaba ati kuki telefone tuzajya tuvugana tuzanshakira kandi mvugisha ndamubwira nti nta kibazo muri no minsi ati umugabo wanjye hari iminsi ingahe mu cyumweru ataba hari ati rero iyo minsi ataba hari nzajya nkuhamagara tuvugane ndati sawa ati ya minsi umugabo atabaga hari naramuhamagaraga kuko tukavugana nawe akampamagara ati ijoro ryose twara tuvugana atangira kujya nyita sheri mama agatangira kujya mwita mabukwe ati urukundo rurasagamba ati numva mvuye ibuzimu ngiye umuntu ati numva bya stress zose zigiye kuzanyica we ati kagahinda kose kari kagiye kuzampitana ka rwarugo ati numva nuragenda biyoyoka bigenda bishira ati numva ndi kugenda ndi kuba umuntu nanone nkabwirwa amagambo meza nkumva ati kumbe nanjye mfite agaciro kumbe hari umuntu mbonamo imari ati nuko nyine nkumva nanjye ndimo umuntu nyine ngira akamaro ati kubyo bwakeye nkajya muri salon bankorera imisatsi y'inigitaho ati ntangira kuba nk'abandi bagore ati naho ubundi naragiye ibintu byose narabyanze ati njya mu nyenga y'urukundo na muhungu turongera turarwegura aturangije kurwegura atuza kujya kubonera ahantu hamwe kure ati tujye kubonana ati turongera turaryamana na muhungu nanone muri kumva ariko cyangwa ntabwo muri kumva nizere ko muri kumva volume ziri hejuru ati nagiye gusura muhungu ahantu baga kure turongera turabonana turaryamana
kandi ubwo nari umugore ushatse nawe yari umusore yari mu ex wanjye. Ati nuko ndangije ndataha, ati ariko nanjye nkumva ati numva ndamukunze, urumva urukundo rurasaze, nkumva ubuzima ni we, nkumva ntabaho atari we, nkumva mbega ibintu byose ari we, donc future ubuzima bwanjye nkumva nibirimo. Atakamvugisha akanganiriza, tugakomeza tukavugana nyine nkumva ibintu bimeze neza. Ati ariko wa mugabo wanjye nawe ku yindi side yo hirya, ati uko ageze mu rugo atakambwira nabi, nta kintu uri cyo, ati yaramfashe nka puberi. Iryo niryo jambo nyir'ubwite yakoresheje, yambwiye umugabo wanjye yaramfashe nka puberi ye amenamo gahunda. Nkajya mwereka nkavuga ibintu rimwe na rimwe nkabivuga ukuntu nyine nkabivuga nyine ukuntu kugira ngo munyumve vuba ntavunitse. Ati yari puberi amenagamo gahunda ze. Nkuko yabivuze, ntabwo mbihimbye, ni message nuko nayihawe. Ati donc ikintu cyaduhuzaga nkamubona no kujya mu buriri. Inyuma yaho forget about it, nta jambo rizima, nta kintu cyiza, ndi useless, nta kintu ndi cyo, nuko yamfataga. Bigera ngaho none nanjye umugabo wanjye numva ndamuzinutswe. Ati maze gusubira mu rukundo na wa muhungu, ati naramuzinutswe, ati ku buryo azofuriye naguhereye inkuru, nari maze 2 months ntabonana nawe, nari maze amezi 2 ntabonana n'umugabo. Ati numva ntashaka no kumubona, numva naramuzinutswe ntamushaka. Ati numva gusa ibitekerezo byanjye gusa bikuri wa muhungu, ariko muri kumva okay. Ati ubwo rero wa muhungu turakomezanyije. Ati bigeze aho ngaho umuhungu atangira kujya ambwira ati ndabona ubundi ushaka kubaka urugo rwawe, ati nta mwanya umpa, ati ntabwo umbonera umwanya n'ubundi uri busy n'urugo rwawe, ati ngenda gumana n'urugo rwawe, ati nanjye ngire nte, nanjye nshaka umugore nanjye nzagira urugo rwanjye. Ntabwo ibyo ntabwo bishoboka, ntabwo byo wabinkora. Ati mva umuhungu arambwira ati rwose nuko bimeze, ati namuhamagara ntanyitabe, namuvugisha ntanyitabe. Ati bigeze aho umuhungu arambloka. Ati ubu tuvugana umuhungu ntamvugisha. Umuhungu yankupimira umuriro n'amazi, ambwira ko agiye gukomeza nakaza ari ku rugo rwiwe, kubera ko abona ko ibyanjye donc no gusenya urugo, kandi abona ko nta gahunda afite, nta mwanya mubonera, urabyumva nawe nyine ndumubyeyi ufite abana kandi uri mu rugo wubatse. Ati ntabwo mubonera umwanya uhagije uwo musore ku ruhande. Ati icyo kibazo cyabaye gutyo, ibintu birakomera biradogera, none umugabo umuhungu yaranyanze. Ati nararembye, ati ndamutekereza nkumva gusa niwe, ikintu cyose ubwenge bwanjye ibitekerezo byanjye gusa niwe bitekereza, kandi umuhungu yanyanze ntago kinshaka. Ati ngubu byanyubiye byancanze, ndi mu kibazo ntazi ukuntu nagisobanura. Ati umugabo wanjye nawe mungire inama pe, ati kuko simwiyumvamo, ati mbona barashaka no kumubona, ati bitewe n'ukuntu amfata nabi. Ati wa wundi nawe yankurijeho yandetse yanze kumvugisha, ntago kirimo kunyitaho nyine donc telefone yanjye yakubye. Ati kandi amarangamutima ku mugabo wanjye nta bindi ifite. Ati narazinitswe numva ntashaka no kumutekereza kubera ukuntu yafashe nabi, kubera ukuntu yanyambuye agaciro k'umugore kuko umuntu. Ati ngera ngo nkumva nta kintu ndi cyo kubera ukuntu anshyira hasi buri gihe nsuzugura. Ati none uko bimeze mungira inama, niki nakora ngo ibintu ndimo mbivemo, niki nakora ngo urugo rwanjye rubeho, niki nakora ngo ntandukane n'ibi bihe ndimo. Wowe wabigenza ute? Ari inshuti yawe wayigiriye inama, ari umuvandimwe wawe se, ari umuntu uzukunda wamugiriye inama, ari muri kino kibazo nk'iki ngiki. Nta kibazo gito kibaho, nk'umuntu yifasha agafata umwanya we agahamagara agatanga inkuru ye, nuko bimuraje inshinga, ntabaryama ntabasinzira ntabameze neza, bayifuza abantu nkamwe bo kumubwira ko mwebwe mubyumva mute, ese akora iki, niki yakora, uko wumva wabigenza, kandi twizere yuko azagera n'uwo bizafasha kugira ngo amenye decision afata n'ibintu akora mu gihe ari muri situation nk'izi ngizi. Comment zanyu kuri YouTube channel ziba ari ingirakamaro kuko n'abandi bose barazisoma, ariko kandi bitagushobokeye message me inbox, nimero yanjye muri description aho hasi, umbwire uko byumva, message nzabihuza kuri n'umubyeyi nta kibazo. Ikindi kandi dufite group ushobora kujoininga, araba iri aho ngaho muri description nyine, ukaza ugatanga audio ukidagadura mu gutanga ibitekerezo uko ubishaka, kuko aho ngaho ho nta kintu kimwe utakoresha kugira ngo utange igitekerezo cyawe. Aho muri groupe ho watanga audio, watanga message, watanga uko ushaka nyine, no watanga igitekerezo ku nkuru uba wumvishe. Ndabakunda cyane, Nyagasani no mwijoro aho umugisha, muri imfura, muri abantu beza, muri ingirakamaro ku buzima bwanjye cyane cyane. Njyewe personal ndabashimira cyane kuri support. Ikindi nabonye tujye kugeza 10k, nukuri mu pushing tugeze 10k, turabura abantu bake tugeze 10k, twongeye tuzamuke cyane kubera ko muri abantu b'ingirakamaro cyane. Nyagasani aho umugisha, nibikunze ibyo dukora, subscribe, liking, sharing for more videos n'ibindi bintu byinshi nyine, update nyinshi nzajya mbaha kugira ngo zikugereho ku gihe kandi uzibonere igihe nyacyo. Nyagasani abarinde.
amahoro y'Imana abane namwe, mugire imigisha, muhirwe kandi muronke. Bye.